mubona ni inzu twagiye kureba mu karere ka Gasabo, murenge wa Rusororo, inzu y'ibyumba bitatu na salo, ikaba igurishwa miliyoni 600,700. Cani agatarashe. Iki ni igikoni cyayo. Hano inyuma ikagira dushe na toilette by'inyuma. Agaparisere ho muri metero nke n'akayo. Ibyari ifiteho gake, ifiteho metero nke ugana inyuma. Pavonie Rose, questa è la foto di Mo. Ikaba igurishwa amafaranga make cyane ugereranyije n'ahantu iri kuko ni muri metero nke cyane ijana uturutse kuri kaburimbo. Ubusobanuro hamagara 0 7 8 13 12 cyangwa se ku murongo wa Tigo 0 7 2 6 5 3 0 9. Hano mu murenge wa Rusororo akagari ka Bisenga, hano hafi na kaburimbo kugera kuri sitasiyo ari Nyagasambu. Cyane bananiye undi yagushora miliyoni enye, ubu barashaka miliyoni 600,700. Sare ukamanuka gato muri metero ijana uba uri kuri kaburimbo neza. Izo ni iyingiyi inzu y'ibyumba bitatu na salo, dushe toilette hanze n'ibikoni. Amafaranga make cyane bayihananuye nka cyamunara rwose, miliyoni 600,700. Inzu urayigura. Kiza Real Estate ushaka kudukurikirana kuri iriya kontakiti twabahaye, aho umuntu ashobora kuba yavugana namwe mu gihe cyose mukeneye umufasha mu bya Real Estate, yaba ari inzu cyangwa ibibanza bigurishwa ndetse n'ibikoresho byo mu ngo byo mu biro se, ibyo by'amakazi waba biri ku isoko cyangwa se iyo mushaka kuba mwakwamamarizwa, ushobora guca inbox tukaba twavugana. Aha ni mu karere ka Gasabo twatembereye. Umurenge wa Rusororo niho inzu iri igurishwa. Thank you.
Urakoze.